Yes, twahikaze kuri HANO HOSE TV. HANO HOSE TV ibagezaho amakuru agiye atandukanye, cyane cyane imikino ya hano muri shampiyona y'u Rwanda, ndetse n'amakuru agiye atandukanye, ama highlight, ama live agiye atandukanye muri shampiyona, ndetse n'imikino ya hano mu Rwanda. Yes, rero dutangiye n'imyitozo. Ikipe ya Sport ya n'amakuru tugiye kubaha ikipe ya Sport, ariko noneho munareba n'imyitozo. Tugiye kubaha amakuru ari mu ikipe ya Sport, noneho munareba nino myitozo mishya. Ikipe ya Sport yasubukuye imyitozo kuri itariki ya 18 z'ukwezi kwa 12/2023. Yasubukuye imyitozo nyuma y'ikiruhuko ikipe ya Sport yahawe cy'icyumweru nyuma yo gusoza fazale. Ikipe ya Sport ikavuga ati, reka dutange ikiruhuko cy'icyumweru kimwe, abakinnyi bamwe na bamwe bajye mu karuhuko k'icyumweru kimwe, ubundi basubukure imyitozo kuri uyu wa mbere. Yose ni ukuvuga ngo rero ikipe ya Sport kuri uyu wa mbere ku itariki 18 z'ukwezi kwa 12 nibwo yasubukuye imyitozo hano mu Nzove, niho rwose imyitozo yasubukuriwe, ariko imyitozo ubona ko yari imyitozo y'imbaraga. Ni ukuvuga ngo rero ikipe ya Sport yasubukuranye bamwe mu bakinnyi batandukanye, ariko n'abandi bakinnyi ntago baraza. Hari abakinnyi batari muri iyi myitozo, batagaragaye muri iyi myitozo ya mbere ikipe ya Sport batabashije kuba baza, ariko bamwe na bamwe bakaba baragiye mu miryango yabo kugira ngo bafata ku karuhuko k'icyumweru kimwe, bakaba bataragaruka, ariko imyitozo hari abakinnyi bayisubukuye. Ari nabo ngiye kubaciramo muri make ya none, nababwire n'abakinnyi bashyashya ikipe ya Sport irimo iteganya kuzana, noneho nababwire n'abakinnyi bashyashya bari muri iyi ekipe batangiranye imyitozo n'iyi ekipe, ndetse n'abahe n'amakuru yimbitse ari muri ekipe ya Sport. Yes, rero ku isonga reka twihutishe mbanze mbabwire abakinnyi ikipe ya Sport yasubukuranye imyitozo, ubundi noneho bageze wandi makuru. Abakinnyi Sport yasubukuranye imyitozo uyu munsi ku isonga hari kapiteni Rwatubyaye Abdul. Kapiteni Rwatubyaye Abdul ari muri ino myitozo, ariko ntago yigeze akorana n'abandi imyitozo yakozwe uyu munsi, ariko akaba yari yicariye inyuma nka kapiteni. Rero akabazo ashobora kuba afite gatoya, ariko nabonaga ko arimo kwitabwaho n'umuganga wo bita Sharire Mugemana, ndetse n'umwungiriza we Dr. wita Nshimimana. Yes, rero Rwatubyaye Abdul yagaragaye kuri iyi myitozo, yari ahari wo bita Muhire Kevye muri iyi myitozo, muramubona aho ngaho imbere ari kumwe na Licenzi Ngaruvumbu, nibo bayoboye imbere y'abandi kuri iyi myitozo. Muno kongera mubona wo bita Eric Ngendahimana yakoze iyi myitozo, yasubukuye imyitozo. Wo bita Kalisa Rashid yasubukuye imyitozo. Wo bita Emmanuel mvuye kure Emmanuel umurundi kabisa, nawe yasubukuye imyitozo nkuko mubibona kuri iyi video gato ntarayirengaho. Rwatubyaye Abdul muramubona ku ruhande, ukabona wo bita Hategekimana Boneri nawe muramubona ku ruhande kuri bande tushe, urabona ko batigeze bakora imyitozo nk'abandi, ariko bagaragaye kuri iyi myitozo. Ni ukuvuga ngo rero nabo bari bahari. Yose rero nangeza ko bita Emmanuel mvuye kure w'umurundi, nawe yasubukuye imyitozo. Bita Arisene niho rero Arisene nawe yasubukuye imyitozo, mwamubona muri iyi squad mu kugenda mubona. Uwo bita Eliya Ganijuru Eliya muramubona muri iyi myitozo, dore nguyu kabisa. Uwo bita Ndekwe Felix nawe muri iyi myitozo muramubona kabisa, nguyu kuri video. Uwo bita Mugisha Francois ukunda kwita Master nawe yasubukuye imyitozo, mwamubona muri iyi myitozo kabisa, dore nguwo ni 25. Yose uwo bita Nsabimana Emabure Nsabimana Emabure kabisa mwamubona nawe yagarutsemo neza, ameze neza kabisa muri iyi myitozo, mwamubona nguyu nawe ameze neza. Uwita uyu Munyagineya ukunda kwita Kamara Agogo Kamara nawe rwose ari muri iyi myitozo, nawe arimo ariruka ariko nta gishya, kubeshya ni kubi rwose. Uyu Agogo Kamara nta gishya rwose, nikubwo tumutegereze. Turabizi ko ubuyobozi bw'ikipe ya Sport bwamusinyishije amasezerano y'amezi atandatu, ubwo reka tumutegereze turebe uyu nguyu Agogo Kamara, dore nguyu imbere kuri iyi video murimo kugenda mumubona. Nguwo rero Agogo Kamara nawe uyu Munyagine Konakiri nawe ari muri iyi myitozo, akomeje kuba yitoza ariko nta gishya rwose, simbabeshya. Yose uwo bita Rudasingwa Prince mumubona nguwo imbere kabisa, nyuma yo kuva muri Latvia niba ntibeshyeho gatoya Latvia, aho yari agiye gukora igeragezwa ntago byigeze bikunda, ariko ubwo ngo aracyategereje, niko twabwiwe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Sport, ariko nta gishya ntago arasubizwa, ariko yagarutse mu myitozo. Uwo bita Serumogo Areomani umukinnyi kuri kabiri kabisa, hariya nawe arahari yasubukuye imyitozo. Uwo bita Mucyo Didier Junior nawe uramubona nguwo kabisa
kuri video murimo murajyana mumwana neza gatanu kuri gatanu nawe yasubukuye imyitozo uwo bita iraguha haji kabisa kunda kwita Suarez muramubona ngo kuri video kabisa kumwe na mucyo DJ Junior nawe iraguha haji na warahari yo wita bugingo wa kimu kabisa nawe muramubona kabisa kuri video bugingo wa kimu nawe arahari gatanu kuri gatanu uwo bita Roger mu mediateur kabisa Roger kiri mutoya urabyuka na match iheruka yayikinye match yose arayirangiza 90 Roger adasimbuye wita Pascal Petit Messi nyuma yo kuva mu ikipe y'igihugu yabatanye imyaka 18 ari ya muri Uganda aho bakinye rwose ikanga ariko nawe yagarutse muri imyitozo uwo bita Petit Messi cyangwa se Petit Messi cyangwa Petit Scoro nawe arahari uwo bita rero ubwo rero hanze y'ikibuga rero nkuko mwaje mubibona uwo bita Tegekimana Boneri nawe yasubukuye imyitozo nawe yarahari ndetse no bita Rwatubyabuduru nawe yarahari yese nkuko rero mubona iyi myitozo bagezeho nyuma yo gukora imyitozo ikakaye imyitozo ari ikakaye cyane kabisa kuri iyi myitozo bashoje mu kanya gatoya cyane yari imyitozo ikakaye cyane kuko babanjije bariruka yewana bariruka yamba bwengo yari imyitozo ikomeye cyane nkuko bibona nuko bango rero baje kugeraho bakina akantu ka detouche anga rwose murabibona kuri video murimo kugenda mubona nguko uko byari meze yese rero abakinnyi batari bahari ku isonga bamwita Mitima Isaac abakinnyi batari bahari reka twihutisha abakinnyi batari badahari n'uwo bita Mitima Isaac ntabwo yigeze agaragara kuri imyitozo uwo bita Joakim Ojera nawe ntabwo yari ahari yagiye mu karuhuko ari iwabo muri Uganda niyo makuru mfite kabisa nanagenda namababwiraho Joakim Ojera ntabwo yari ahari uwo bita Musa Isenu nawe yagiye iwabo muri Uganda yagiye mu karuhuko uwo bita Charles Bare yagiye iwabo muri Uganda nawe yagiye mu karuhuko uwo bita Yusef Ragbiwe rwose ntababeshye niba zanagaruka simbizi amakuru mfite Yusef Ragbi ashobora kutagaruka ayo makuru nyina yabahe neza gatanu kuri gatanu Yusef Ragbi ashobora kutagaruka muri ikipe ya Resport yafashe akaruhuko rero ubwo rero nawe ashobora kutagaruka muri ikipe nukwanga rero uwo bita Aruna Musa Majariwa nawe yibera iwabo mu gihugu cy'u Burundi yagiye mu karuhuko azagaruka muri iminsi iri imbere uwo nawe ntago yarahari ubita Hakizimana Adolphe umunyezamu nawe ntago yarahari nawe ntigeze asubukura imyitozo ngabo rero abakinnyi umwe babiri batatu bane batanu bataratu barindwi abakinnyi barindwi bose batari barindwi se gusa abakinnyi barindwi batari bahari nibo batigeze bakora imyitozo gamba gucemo rero ni Joakim Ojera uwo bita Mitima Isaac Musa Isenu Charles Bare Yusef Ragbi Aruna Musa Majariwa ndetse na Adolphe Hakizimana Adolphe abo ni bamwe mu bakinnyi barindwi batigeze basubukura imyitozo yeseka nihutishe rero ntatinze cyane nkuko murimo kugenda mureba iyi myitozo uwo bita Hamis Sedric reka rero mbabwire rero Hamis Sedric mbahe amakuru y'ubwino Hamis Sedric kuri uyu wa kabiri kuri uyu wa gatatu iki cy'umwana ko turimo amakuru mfite neza agera kuri hano hose TV nuko Hamis Sedric nta gihindutse kuri uyu wa gatatu aratereka umukono ku masezerano mbibabwire neza mubyumve neza amakuru mfite neza Hamis Sedric kuri uyu wa gatatu muri iki cyumweru dutangiye Hamis Sedric aratereka umukono ku masezerano uwo ni umukinnyi mucya mugomba kwitega nk'abariyo atereka umukono ku masezerano muhita mwinyabya mu nzove muhita mugenda akavuga ati reka tugende turebe Hamis Sedric niba yagarutse cyangwa ameze neza ni ukuvuga ngo rero Hamis Sedric kuri uyu wa gatatu muri iki cyumweru araza kuba atereka umukono ku masezerano ubundi aba yagaruka mu ikipe ya Resport ni ukuvuga ngo amasezerano yo Hamis Sedric arasinya amasezerano y'umwaka umwe kimwe nuko ashobora gusinya amasezerano y'amezi atatu ariko Hamis Sedric arasi ibindi byose byarumvikanye icyo basigaje kumvikana cyanyuma ni umushahara ibyo umushahara wa Sedric yahembeshwaga igitiyo hariya mu ikipe y'abarabu muri Saudi Arabia ariko ikintu batarimo kumvikana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Resport ni umushahara naho ibindi byose byo byararangiye mubanze mubyumve neza ayo n'amakuru y'ubwino mbahaye nk'ano wa TV ikindi reka ngende nihutisha cyane uwo umutoza mushya wa Resport iki cyumweru kirarangira yamaze gutereka umukono ku masezerano nawe y'umwaka umwe arashaka umutoza ugomba kuza agatoza ikipe Resport umwaka umwe abatoza rero barimo kuvuga mu ikipe Resport ntaratoza neza banze mbibwire neza uwo bita
asaba umutoza kwa komeye cyane ko arimo gutosha ko arimo guhenda uwo bita Robertinho agomba kuba ari mu biganiro n'ikipe ya Sport ariko ntago birarangira Robertinho arakosha rwose arahenze uwo bita Didier Gomez Daruza nawe numwe mu batoza bagiranye ibiganiro n'ikipe ya Sport aba na batoza mbasha kukubwira kuko nje mbizi neza bagiranye ibiganiro n'ikipe ya Sport ariko ikintu kijyanye n'umushahara ni ikintu kigoye cyane mbibabwire neza ikintu kijyanye n'umushahara ni ikintu kigoye cyane rero ikipe ya Sport bitarabanza kumvikana kimwe nuko uwo bita Hamis Sedric nawe ibintu bijyanye n'umushahara nibyo bitararangira ariko ariyo mpamvu undi Hamis Sedric agomba kuba yaza mu ikipe ya Sport none narumva undi mukinyi rero hari undi mukinyi muri Kiyovu Sport apana kirongozi ntago icadi kirongozi agomba kuza mu ikipe ya Sport impamvu niki icadi kirongozi amasezerano afite muri Kiyovu Sport ateye ubwo kandi murabizi rwose sinjya kubesha sinjya kujya ruswa cyangwa singira gute mu buyobozi bwa Sport ikintu bita kure kuri note nyinshi rwose biragoye umugitegereze Kinubita kure kuri note nyinshi wenda birenze amafaranga wenda miliyoni zirenze 20 cyangwa 30 ntago rwose ubuyobozi bwa Sport ntago bari tayari yo kurekura miliyoni zirenze 30 bazitanga ku mukinyi urugero ndabaha murebe ritsenze ngaruvumba yo yahawe murebe wo bita Joaquim Mojera yo yahawe yatanzwe n'abafana wo bita Musa Majari wa murabizi ayo yahawe rero kose mbabwiza ukuri bareyo cyangwa se bafoto barere baba bakunze b'imikino hano mu Rwanda ntago rwose mu buyobozi bwa Sport uri tayari gutanga miliyoni zirenze 30 ku mukinyi umwe rwose ibyo rwose mu byumve kandi no ku rundi ruhande wanabyumva ku buyobozi bwa Sport ubwo rero abatoza bwo baracyarimo kuvugana benshi ariko muri iki cyumweru umutoza mukuru wa Sport ugomba gusinya umwaka umwe araza kubatereka umukono ku masezerano Hamis Sedric aratereka umukono ku masezerano umukinyi wo muri Kiyovu Sport umwe waturutse muri APE nawe reka mbenetse kubigira official kubera ko harimo ibiganiro birarangira ngenza abahuma makuru y'ubwino byarangiye fresh umukinyi wo muri Kiyovu Sport ukomeye wavuye mu ikipe ya PFC agomba kuba yatereka umukono ku masezerano Yose reka rero nihutisha kabisa nge n'amakiramo andi makuru ngayo nguko umukinyi umwe wo muri Kiyovu Sport ni ugomba kuba yako yasinyira ikipe ya Sport ngo nawe nyine butegereje gato cyane nzabakorera breaking news nziza cyane imeze neza ubundi mujye muvuga ati hano hose TV twirinda kutangaza ibihuha nyabone niyo mpamvu mubona muri iyi minsi ntago ndimo kubakorera inkuru ziri aho ngaho zihuse cyane ntago mba nshaka kubabeshya ibyo rwose mubyumve neza kandi mubyubahirize Yose rero andi makuru ngomba kuba naguha nuko uwo bita Musa Isenu na Charles Bale aba bataka rwose iby'amasezerano yabo harimo fununu harimo ikibazo ubyumve neza ubikurikire harimo ikibazo kabisa ibya Musa Isenu na Charles Bale amasezerano yabo arimo ikibazo Musa Isenu we asoje amasezerano yagiye iwabo mu karuhuko ikindi naramuka asinya amasezerano azasinyira umushahara Musa Isenu abagumye mu ikipe asinyira umushahara ariko nta rekrito mazabona ibyo nabyo mbaye mbibateguje ayo nayo ni amakuru mbahaye Hano hose TV Yose rero ikindi nshobora kuba nakubwiraho andi makuru ugomba kuba wamenya rwose reka mbabwire kuri uyu mwataka mukomeza kumbaza ati uyu mwataka ni munyagine kamarago agogo kamara bitebye rwose je simbabeshye no kuri izi video rwose uyu munyagine kereka natungurana bimwe biraho ngaho byo gutungurana ariko rwose nta kintu kirimo tujye tuvugisha ukuri banyarwanda kazi aba Rayon Sport aho muri hose aba sportif hano muri hose rwose uyu munyagine kuna kiri agogo kamara kereka natungurana ariko ubundi rwose nta kintu kirimo kabisa nta kintu kirimo ndabyo babwiye natungurana azatungurana ariko yagogo kamara rwose ewa sha wapi kabisa
Simba beshere pe. Tare ngaundi. Yes, reka rero noneho nsoreze ku makuru menshi cyane agiye atandukanye nsoza. Ndizera neza ko utu twitozo tw'uno munsi ikipe ya Sport yasubukuye nizere ko twabagiwe mutureba neza gatano kuri gatano. Ikipe ya Sport irashaka umutoza wungirije. None uyu munsi aba umutoza Mohamed Awad niwe wenyine waruhari, niwe wakoresheje imyitozo wenyine ndetse na Dr. n'abadogiteri. Naho aba umutoza w'abanyezamu w'umunya Uganda yagiye mu karuhuko. Umutoza wa fitness nawe yahawe akaruhuko, azagaruka muri iyi minsi igiye kuza. Urero Mohamed Awad utoza wungirije usigaranye ikipe ya Sport niwe wakoresheje iyi myitozo. Ngizo rero update mu ikipe ya Sport ngomba kuba nagenda nkubwiraho. Ibyo rero ayo ni amwe mu makuru udashobora kuba wasanga ahandi hantu yuzuye mu ikipe ya Sport, kandi hantu ushobora kuba wasanga usibye kuri hano hose TV. Yose reka ngushimire cyane rero niba warakanze subscribe asante sana niba warakanze subscribe. Ibyo ni sawa cyane. Niba utarayikanda rero subscribe ikanda yakirikare bashimire cyane babwire nti dusubire mu bindi biganiro biri imbere. Ama breaking news noneho niyo ngiye kujya mbakorera. Breaking news nizo ngiye kubakorera muri iyi minsi. Ngiye noneho kuva imuzi n'umuzingo ama breaking news. Urabona muri iyi minsi nirindaga kujya mbabwira utuntu babeshya, ariko jyewe ama breaking news niyo ngiye kubaha ewana fresh gatanu kuri gatanu. Reka mbashimire cyane mwese mufashe uyu mwanya wo kureba imyitozo mugakurikira aya makuru ya sharing. Ubundi bashimire cyane wayase.